umuyobozi w'amafederasiyo cyangwa se umuntu weguye hano asigaye yandika ko ijwi warishyizemo anene narishyiramo ayo yeguye ku mpamvu ze bwite ariko perezida yabivuze kera agitorwa yabivuze kera agitozwa ati ninanizwa cyangwa se nimo n'ibintu bitagenda neza ngenzegura reka wumve muri ikibazo kibaho nuko iyo unaniwe unanijwe n'imikorere mibi yawe ninanizwa n'imikorere mibi nzegura rwose mvimo ariko ningoresha imbaraga bikagaragara ko hari ibibura bitaturuka kuri jyewe ubwo niyo mpamvu navuga ngo tugomba kuzajya dukora plan ukayisobanura ukayishyira mu bikorwa ukagenda ukora evaluation bakoditinga bikareba impamvu ibintu biba byagize gute byarapfuye n'ibipfa bijize imikorere yanjye ibyo naba mbeshya abanyarwanda kandi haze umuntu wakoze muri institution nk'iyo byiza nababwira nti saliyute akazi karananiye rero ibarwa yamaze gusohoka nimugoroba karenzi ku mpamvu ze bwite zijyanye n'umwanya muke abona bitewe n'ibindi ibikorwa bye akora ku ruhande yabonye atabivamo rero atanga imoko kuri uyu mugoroba ni ibarwa rero yagicicikara ahantu henshi uburyo bugiye butandukanye itangazamakuru ryanditse rero habura amezi umunani gusa ngo manda ye irangire Perezida Sekamana yasigiye ubushobozi Vice Perezida Marcel Matik kuba rero ariwe ugomba kuba usigara ayoboye iri shyirahamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda ubwo birumvikana ubwo akazanategura amatora nkuko amategeko abisobanura yego yese yegujwe ni ibyo twibaza muri interview yavuze ko azegura iyi tumaze kumva ni ibikorwa bitagenze neza niba abona ibyo yarategereje kubona atazabibona azegura nini kibazo aho kiri yeguye cyangwa yegujwe kuko yeguye ku bushake bwe yaba ari umuntu w'umugabo ibyo yavuze yaba bishyize mu bikorwa ariko niba yegujwe ubwo icyo ni cyo abantu bashobora kwibazaho ndetse bakanatekereza koko nimba yegujwe cyangwa se nimba yeguye ariko akenshi nyine bikagaruka kuri byanyu twavugaga iyo akenshi nta muntu ukemera ko yeguye ku mpamvu ze bwite cyane cyane arebera n'ahantu hatari umusaruro kuko twa tubigarukaho ibintu bitameze neza iki n'iki Taifa niwe wahoze nsetsa Taifa yeguje kera komite yiwe kera cyane urumva rero ibyo nibyo twavugaho ndabiteye n'ibiryo twabonaga umupira udatera imbere uburyo imikorere hariya itameze neza ariko kumenya ko umuntu yeguje cyangwa se yeguye bimenywa umva ntimujye kure ni ukuvuga ngo kweguzwa byo ni ibintu biri kereka nko kubaza ngo papa ni umuki ni dini rye ni irihe kuko hari aho byageze twe turicara ndanapfukama ndavuga ni nyamuneka iyi komite iracyahari ndanamusaba ndamubwira nti mu cyubahiro cyawe wakwegura kuko ibi bintu birimo bikorwa ntago hari ikintu cyumva mutarajya kurejo bundi hafa muvuga ko inama ya FERWAFA yateranye yanga umutoza yakana umutoza barabisinyira ko umutoza batamwemera ko yahabwa amasezerano ejo rero nyibona ko yeguye naravuze si iyo yegura kirage yeguriye kirage ni byo ariko ni rwa fayo sivuga ko teme umutoza wowe ka mudefanda kandi ari ho hano agomba kuvuga uti gye rero aho kugira ngo nkoresha ibyo neme nge gukoresha umukozi undwaza umutima n'abanyarwanda bwabo batemera reka negurira hangende nkuko kugira ijambo abinyojejo Nasi kitumiye gurubu kandi hari impamvu igaragaza ahubwo ko na Taifa ndubara ko mujora avuga ati kuki hari yabyemeye ateguye wemeye umutoza udatanga umusaruro umaze kumwemera ureguye none se nuno nuza gusimbura ntumusigiye umusaruro kandi icyo gihe ni cyo twamusabye ngo yegurire icyo gihe kuko hari ndo kuvuga ngo niba inama ya FERWAFA itemeye umutoza kandi nawe waruyirimo nawe ubizi neza ko umusaruro udahari aho niho bavuga ngo rero aho kugira ngo nzahure n'ikibazo kuko n'ubunini dukomeza gutsindwa nzabibazwa nka perezida wa FERWAFA nta wundi uzabibazwa ni igihe uzabibazwa icyo gihe rero birashoboka ngo kuvuga ngo jyewe ndeguye bikamenyekana kuvuga uti ureguye kubera ko hari ibyo ubona bitagenda neza ariko uyu munsi ndabyibajije ejo nkibona ko yeguye umaze kongera amasezerano mashami abantu bose baratunguwe kukwegura kwa General Sekamana
kandi si yindi mpamvu suko yakoraga neza oya kuko jewe nabishyize kuri Twitter yanjye bikiba ariko nahoze ndeba muri commentaire hafi ijana ziri kuri Twitter yanjye nabuze umuntu umuvuga uti ndababaye tubuze umuyobozi tubuze perezida nta n'uyu rutoki ndahamya ko no icyo bivuze no ndahamya ko na munyabagisha nta muntu wavuze ko komite olimpiki ibuze umuyobozi oya ntawe rwose ntawe nzi ariko kuko abo bose ni abantu bagiyeho abantu bashidikanya bose abo bantu baje mu bintu byabo baje mu bintu bazashobora kandi koko biba nkuko nyine abantu babigiriye impungenge harimo munyabagisha yari amaze imyaka ine wabaza ngo yakoze iki komite olimpiki yigeze ivugwa kada no mu bukonje buraho ngaho ku buryo rero na perezida FERWAFA abantu bagize munyero ko uyu muntu aheruka mu mpira amaze imyaka 18 aheruka muri 2 akanabyivugira ati jyewe nimutanura nabwo nsinzagaruka nzisubirirayo ariko aho nakoreraga mbere afandise kamana atorwa nge ndibuka neza ko sinzi nibyo audio akseru yubwira nahari sinzi nibarandi ariko ndibuka ko mu buriya wa muganda w'abanyarwanda ngo mubuka atazaguha uyabonera mwiramukanya nge nari nabibonye kare ko bitazakunda bidahura ndibuka ko navuze ni nyamuneka murebe neza mushobora kuba uwo munsi ndarukanye hari kwa gatandatu umugore ugugu ni gufwa mukaza nurimira bunguri kuko warakurikiranaga imikoranire uburyo ibintu bimeze ukumva ntago ibintu bihura ukumva ibintu nibihura kugeza n'uyu munsi ahubwo ikibazo wa mugani byaratinze afanditse kamana yakaba yareguye kera cyane.